Yes, twongeye kubasuhuza kandi tubahaye ikaze, twizeye kandi ko mukomeje kugubwa neza nshuti bakunzi ba Wayo TV aho muri hose. Ikaze rero kuri Wayo TV. Turabibutsa gukora like, subscribe ndetse mukanaduha ibitekerezo byanyu muri comment. Uyu munsi rero twabahitiyemo kubagezamo bimwe mu busobanuro bw'izina Fidel. Fideli cyangwa Fiderin. Ubundi izina Fideli ni izina rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini bikaba bivuga Fidelis, bisobanuye umwizerwa. Bisobanura kandi umuntu ukiranuka cyane kandi agasenga, ndetse umuntu w'umunyadini kandi agakurikiza neza imigenzo y'idini. Fideli aharanira kuba umwizerwa kandi nawe arizera. Fideli kandi ni umuntu ukunda guhuza n'abandi, akaba uw'icyerekezo mu bandi. Iyi ngiyi rero turababwira ko ari inyandiko dukora mu rubuga Wikipedia, bikaba biheruka guhindurwa ku itariki 28 Ugushyingo umwaka w'ibihumbi 2019 ahagana saa 8 n'iminota 3 z'igicamunsi. Ikindi kintu kandi ugomba kumenya kuri Fideli ni umuntu w'indahemuka mu rukundo ntajegajega mu bakozi kandi aba ari umukozi w'intakemwa. Dore indangagaciro z'umuntu witwa Fideli. Fideli arangwa no kuba umwizerwa ku ngeso ze, ndetse no kuba umwizerwa mu masezerano ye agirana n'abantu. Fideli ni umuntu ukunda kubahwa kandi akaba umunyakuri. Agira morale iyo ari mu bantu, agira imyitwarire myiza, amenya kandi kuganira n'inshuti ze, abamukikije bose ndetse abari kumwe nawe ntago baba bifuza kuba bamuva iruhande. Fideli ni izina ry'inyongera rihabwa abana b'abahungu. Iri zina rihawe umwana w'umukobwa bavuga Fideliya, Fiderina cyangwa Fidelite. Dore imyitwarire rero y'aba bantu. Ba Fideli cyangwa se ba Fiderine baharanira kuzuza inshingano zabo. Fideli cyangwa Fiderine ni umunyakuri, akaba n'umwizerwa. Agerageza kumenya kubana neza n'abantu bose uko ashoboye. Yitangira abandi iyo bibaye ngombwa. Aba inshuti idahemuka. Agira kandi umubano, urukundo n'umuntu umwe. Mu yandi magambo yavuze ko umuntu witwa Fideli cyangwa se Fiderine ntago akunda ibintu byo gutendeka. Iyo afite inshuti iba ari iyo ngiyo. Iyo ari umugabo agira urugo rwiza, akaba umwizerwa kandi akagira umugore umwe. Kandi niyo ari umugore nabwo ni uko nguko, ntago ashobora guca inyuma uwo bakundanye. Fideli ntahemuka mu byo yiyemeje, akomera ku mitekerereze ye, haba mu buzima busanzwe ndetse n'iyo ari mu kazi cyangwa se mu bya politiki. Muri make kumuhindura ntibiba byoroshye. Fideli yubahiriza amasezerano ye, ibyo yavuze abikomeraho kandi akabishyira mu bikorwa. Akenshi usanga ba Fideli na ba Fiderine baba abahanga mu by'amategeko n'amateka. Fideli cyangwa Fiderine arangwa no kuba impirimbanyi yizerwa. Abantu ndetse bagira indi myizerere bavuga ko ba Fideli bizera mu kigirwamana cy'intare bitewe n'uko baba bameze. Ba Fideli kandi bagira umunsi mutagatifu wabo ku itariki 24 z'ukwezi kwa kane buri mwaka. Abo ni ba Fideli ndetse n'aba Fiderine. Ba Fideli kandi bakunda ibara ry'umuhondo, bagakunda umubare 5 ari nabo bakunda kuboneramo amahirwe yabo. Iki ni ikimenyetso cya Fideli kandi ngo gikunda kuba intare. Ba Fideli kandi icyuma bakunda kandi bishimira kurusha ibindi ni icyuma cya zahabu. Fideli ni izina rya mbere ryakunzwe ndetse rikanagerwaho mu gihugu cy'Ubufaransa. Iri zina ryatangiye gutangwa bwa mbere mu mwaka w'igihumbi 1900. Kuva icyo gihe kugeza na n'ubu rikaba rimaze gukwira ku isi yose, aho muri iyo myaka ryari ku mpuzandengo cyangwa se ku kigereranyo cy'abaryitwa babarirwaga muri 95%. Turabibutsa ko rero ko twabagezagaho bimwe mu bisobanuro cyangwa se mu biranga abantu bitwa ba Fideli ndetse na ba Fiderine. Turizera ko niba witwa Fideli cyangwa se Fiderine ibi bintu byagushimishije. Turagusaba rero gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ya Wayo TV. Ndabibutsa ko mwe muri kumwe nanjye Wayo Jean Paul. Waba wishimye kandi washimye icyo ibi biganiro bikugezaho, turagusaba ko wakora share bikagera no ku bandi. Turashimira abantu mwese mudukurikirana kandi mukadusaba ko twagira amazina tubasobanurira. Nawe niba hari izina wifuza ko twagusobanurira,
watwandikira unyujije kuri nimero ya WhatsApp ariyo 0781 9314 68 cyangwa se ukandika igitekerezo cyawe ukinyujije atangirwa ibitekerezo muri commentaire. Mwakoze rero kubana natwe, mukomeze mugire ibihe byiza. Imana ibarinde. Shalom.